ngo nuta garuka ku murongo ubwami bwawe nje kubuheha amen nje kubukuraho nje kubugukiza imana tugirire neza turabashoje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu tubashimiye uburyo mudukurikirana umunsi ku munsi tunejejwe n'uburyo mudusengera kugira ngo umurimo w'Imana ukomere turabishimiye rwose dushimiye abari hanze y'igihugu abari muri Amerika abari mu Burayi abari muri Australia tubashimiye uburyo mudukurikirana umunsi ku munsi ariko kubw'ibyo rwose turabasaba kugira ngo inkuru zacu zibe zabageraho umunsi ku munsi ko tuzishyizeho cyangwa se ijambo ry'Imana cyangwa se ivugabutumwa ritandukanye kuba mwajya mukora subscribe cyangwa se share cyangwa se na comment ibyo mubona bitari byiza cyangwa se niki ibyo mwishimiye mukaba mwatubwira nabyo ni byiza kandi turabakunda cyane uyu munsi wa none rero turi kuri kamera Nzaramya TV twishimiye kubakira twishimiye kunezererwa hamwe namwe Imana iduhana umugisha nejejwe no kwakira umukozi w'Imana uraha muramubona bashobora kuba atari bamwe bashobora kuba ari ubwa mbere abandi bakaba atari ubwa mbere ariko Imana ishimwe cyane araza kubibwira nawe ni umuntu mukuru muramubona Imana ishimwe cyane turakwakira kari umukozi w'Imana murakoze neza kunyakira nongeye kubasuhuza mwese abakurikiye Nzaramya TV nakarutse ngo mukozi w'Imana Betty ukushaka Yesu nabishimire amen amen ubwo buri tugiye gusengera umukozi w'Imana kugira ngo nabo bagezeho ibyo babateguriye by'Imana yagushyizemo aba ari byo ubaha nyine nawe ubagaburireho si byo se reka dusenge Imana asigaye ubundi ubagire Uwiteka Mana tugushimiye ubwiza bwawe tugushimiye kugira neza kwawe tugushimiye ko waturinda iminsi ya kera hise ukaturinda kugira ngo Uwiteka ukaturinda amajya n'amaza hacu ntihabakiye ariko waraturengiye tugushimiye neza n'urukundo rwawe rujya guhora ku ngoma nawe ukomeza kugirira buri muntu umwe wese ukurikiye video komeze kumugira neza kandi natwe ubwacu tugirire neza ko tugiye gutambutsa ibyiza byawe ndakwinginze kugira ngo abe ari wowe udukoreramo kandi ibyo dukoreramo ari byo tubasha gutanga ngaho rero Uwiteka nyaguhora ku ngoma kwishyuta komeza kwihesha icyubahiro kuko uri Imana twizeye urakoze urakarama ni mu izina rya Yesu Kristo rero tubisabye twizeye amen kozi w'Imana turakwakiriye murakoze ngarutse muri izi studio ngarukanye ijambo ry'ubuhanuzi Imana yashize ku mutima wanjye nsabiye umugisha abantu bakomeza gukurikira ibiganiro byacu nsabiye umugisha abantu bakora subscribe kuri channel yacu nsabiye umugisha abantu bose bagira uruhare kugira ngo iyi channel yacu dutambutseho ubutumwa bwiza mbasabiye umugisha Imana ibishimire Imana imarebe icyoroshye muri iyi minsi mbazaniye ijambo rero ry'ubuhanuzi Imana yashyize ku mutima wanjye muri iyi minsi kugira ngo nawe rigire aho rigukura n'aho rigushyira turabizi neza ko turi mu bihe umwanzi hari ibihe tugera mu mwanzi akatwishimiraho akatwishima hejuru ariko hari n'igihe kigera Imana igasohoza ibyo yavuze ni ibihe bigoye rero twajya dusoma inkuru nyinshi zo muri Bibiliya tukavuga ngo bakatubwira ngo mu gihe kigoye bizazabimeze gutya mu gihe kizaza mu gihe cy'imperuka ntabwo nje kukubwira ko igihe ari cy'imperuka ariko nawe mugenzi ujya mu ijuru urabibona ko muri iyi minsi rwose ibihe bimeze nabi bikomeye nahoze mvugana n'umukozi w'Imana mu gitondo arambwira ngo mukozi w'Imana wambabariye ukamfasha tugasengera abantu ko muri iyi minsi abantu bari gupfa hari abari kuva mu mubiri bakagenda tukabibona hari abarimo gupfa mu buryo bw'umwuka tukabibona nabyo noneho hari abantu satani
akingirana mumva ahantu kandi bari kwisi bagenda tukabibona hari abantu Herode yafungiranye muri yagereza ye agira yitwa kayinda kasaze bwihebe ibyaha nta kurobanura ibyo byose ni igihe turimo nico giye turimo ariko ijambo ry'Imana ravuga ngo urufatiro rw'Uwiteka ruracyariho kandi rwanditseho ngo Uwiteka azabe Imana tugirire neza niyo mpamvu muri iyi minsi umwuka arimo kunganiriza amagambo kugira ngo nanjye nimara kuyamenya nanjye nawe nze nyakubwire kugira ngo abagenzi bajya mu ijuru bagire ibihumurizwa bagendana Imana tugirire neza iri jambo ry'Imana rero nje kukuganiriza turabanza dusoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'abami ba mbere ibice byaho 14 murongo wa 7 dukomeze no hasi turongera dusome ijambo ry'Imana riri muri Zaburi ya 84 turareba uburyo ki inkuru z'abantu bitondeye amategeko y'Imana bakamenya uko bitwara mu kibazo bari barimo turareba n'ibihano turareba nanone uburyo ki umuntu Imana yamuhaye kugwira ariko yarangiza akagomera Imana n'ibihano Imana igiye kumuha Imana tugirire neza reka rero tumbure Bibiliya zacu dusome aha dusome mu izina rya Yesu dusome abami ba mbere ibice byaho 14 n'umurongo wa 17 murongo wa 7 haranditse ngo genda ubwire Yerobowamu uti umvuka Uwiteka Imana ya Isiraheli ivuze ngo yagukuye muri rubanda irakogeza kugira umwami w'ubwoko bwayo bw'Abisiraheli ikugabaniriza igihugu igikuye ku nzu ya Dawidi ariko ntiwayibereye nk'umugaragu wayo Dawidi witonderaga amategeko yayo akayikurikirana umutima we wose kugira ngo akore ibishimwa imbere yayo ahubwo ukora ibyaha kurusha abakubanjirije bose uragenda wihimbira izindi mana z'ibishushanyo bibajwe n'ibyayagijwe urandakaza uranyimura unshira inyuma 10 nuko rero nicyo kizatuma nteza inzu ya Yerobowamu ibyago nkamara umuhungu wese kuri Yerobowamu uwimbata n'umutendezo mu Bisiraheli nkahe hape inzu ya Yerobowamu nk'umuntu nk'uko umuntu ayihama byi akayamaraho Imana itugirire neza reka twongere dusome aya magambo ari muri Zaburi ya 84 Zaburi ya 84 turahera ku murongo wawo wa 5 turarangiza n'umurongo wa 8 dusome mu izina rya Yesu ngo hahirwa ababa mu nzu yawe babasha kugushima ubudasiba hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga hahirwa abafite mu mitima inzira z'igisiyoni iyo banyuze mu gikombe cyitwa baka bagihindura ahantu h'amasoko imvura y'umuhindo icyamika imigisha bagenda bagwiza imbaraga umuntu wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana isiyoni katusubiremo aya magambo afite ngo hahirwa ababa mu nzu yawe babasha kugushima ubudasiba hahirwa umuntu ugufitemo imbaraga hahirwa abafite mu mitima inzira z'igisiyoni iyo banyuze mu gikombe cyitwa baka bagihindura ahantu h'amasoko imvura y'umuhindo icyamika imigisha bagenda bagwiza imbaraga umuntu wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana isiyoni Imana tugirire neza dusomye amagambo y'Imana ari mu gitabo cy'abami ba mbere ibice byaho 14 hereye ku murongo wa 7 ukageza kuri 11 twumvishe izi nkuru z'uyu mugabo wita Yerobowamu ukuntu Imana
ndetse bigaragare ko muri bibiliya yamuhaye ku mugabane wa wabantu w'Abisiraheli imuha ku mugabane w'abakomoka kwa Dawidi. Dawidi ntabwo turi mu mutindi ngo tuvuge ibintu byinshi, ariko reka mvuge ho gatoya kuri Dawidi. Uyu Dawidi ni wa mwana wakuze ari isuzugurwa. Uyu Dawidi ni wa mwana wavukiye muri bene se, ndetse nta nubwo bari bahuje nyina. Niko amateka ya Bibiliya tubwira ku byerekeranye na Dawidi. Dawidi Imana iramutoranya nkuko nawe yagutoranya, nkuko natwe twese Imana yagiye dutoranya. Imana itugirire neza. Imana igenda imubwira ibintu bikomeye mu gihe cyo gukora kwe. Ubwami bwa Dawidi ni ubwami bwaranzwe no gukomera no kubaha Imana. Ariko mbere gatoya kwagera ku bwami, ikintu yakoze gikomeye gitunguranye gitangaje nuko yari umwana mutoya akava mu ishyamba agiye kugemurira bene se, yarangiza akagenda akahangana n'igihanganye kirwa Goliyati. Imana itugirire neza. Hari ahantu ndahakunda, nugira ishyaka ry'ibyiza uzemerwa, uretse n'iby'Imana yakuvuzeho, uretse n'iby'abantu bakubonaho. Wowe mu mutima wawe ishyaka uzagira niryo rizatera Imana kukugeza ku mugambi wayo. Imana itugirire neza. Nta kintu na kimwe kizabuza umugambi w'Imana kuzura ku buzima bwacu. Imana itugirire neza. Imana itugirire neza. Amen. Muri hangana gatoya hari hajemo akantu k'akagiripe. Imana itugirire neza. Igihe kimwe Dawidi akora ibi bintu, nta muhanuzi wamuhanuriye ngamubwira ngo genda wice Goliyati, nta muhanuzi wamuhanuriye ngamubwira ngo jya gutabara bene so. Ariko yiyumvishemo ishyaka, yarazi icyo yavuganye n'Imana. Imana itugirire neza. Ukumenya icyo yavuganye n'Imana suka abantu batazi icyo bavuganye nayo, ariko nuko guhagarara mu mugambi w'Imana, guhagarara ku cyo Imana ishaka byarabananiye. Imana ishimwe. Amen. Twumvishije inkuru z'uyu mugabo Yerobowamu. Imana iramubwira ngo ntiwabonye ko nakurutishije abandi bose? Ntiwabonye ko naguhaye ubwami nkaguha ku mugabane wabo kwa Dawidi, nkakugwiriza rwose, ariko waranyimuye? Imana ishimwe. Amen. Imana idutabare. Amen. Imana iturengere. Hari abantu muri iyi minsi bari kwimura Imana, ariko nawe nimbuzi yuko wimuye Imana, uyu munsi nitangaza cyo kugutangariza kugira ngo wongere ugaruke. Amen. Imana ni umubyeyi. Imana idutegeye amaboko. Imana iradukunda. Amen. Ugaruke rwose, irakugirira ibambe rwose pe. Sorry. Uyu Yerobowamu ubwami bwe bumaze kugwira, n'abahungu be abafite rwose bari hariya, ubwami bwe bumaze gukomera, yagomeye Imana arayimura, yimika ibigirwamana. Mbibutsa yuko Imana imaze kugutoranya iguha umurongo ngenderwaho. Amen. Irakubwira ngo nje ndi Imana, kubera ko twasomye ijambo ry'Imana ratubwira ngo ndi Imana ifuha. Amen. Njyewe ndi Imana. Kugira ngo tubane neza tugendane rero, uzareke kwimika ibigirwamana. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Kugira ngo tugendane, uzareke ingeso zawe zirise. Amen. Kubera ko iziko turaba. Mm. Yamara kukubwira gutyo, ibikwitegeye, ibikwitegeye iguha ibintu byose. Amen. Kugira ngo irebe neza ku cyo mwavuganye iki. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Amagambo nje kugutangariza uyu munsi, nje kukubwira ngo kubaha Uwiteka. Amen. Haleluya. Amen. Nje kukubwira ukuntu wubaha Uwiteka. Amen. Kubaha nta bundi bwenge burimo, nta bundi buhanga burimo, ahubwo ni ukumenya neza ko icyo yaguhamagariye ari icyo ugomba gukora. Amen. Nibyo. Ntujye hanze y'icyo yaguhamagariye, ntukore icyo itaguhamagariye, ntugende mu murongo itakubwiye, kugira ngo ibanze kugira ngo ikugirire, ibone kukugirira neza, ikureba koko kuri umukozi wayo. Imana ishimwe. Amen. Yerobowamu ubwami bwe bwaragiye buragwira, burakura rwose kuko yari umwami, ariko ntabwo yakoze bya bindi Imana yamubujije.
muri iyi minsi Imana irakubwira ngo ntukore ibi nukore ibi bizagenda gutya na gutya warangiza ibyo bintu yakubujije gukora agasuzuguro kabaye kashu ku Mana nagira ngo gutangarize iri tangazo rikubwira ngo ibi ngibi Imana yakubujije ukabikora nibyo nirwo rupfu wikururiye amen Nirwo rupfu wikururiye kubera yuko wanze kumvira Imana kandi Imana ntikorwa mujisho iyo yikoze mujishira guhana iyi Imana yo utandukukiriye ugakora ibyo yakubujije iraguhana amen umwami Imana aramuka abwira umuhanuzi aramubwira ngo genda umbwirire Yerobowamu umubwire ngo nje w'Uwiteka ndavuze ngo nakugwirije igihugu nakugwirije ubwami ndabwagura ndetse n'abahungu bawe abo umudendezo bari hariya none ntiwigeze unyumvira nje guhe ubwami bwawe mbogo muzaniye ubu buhanuzi kuko aribwo Imana yashyize ku mutima wanjye muri iki cyumweru kugira ngo wumve yuko nawe ukuri kose ukuri kwigira kose aho uri hose Imana irakureba amen Imana ntihishwa nuva mu Rwanda ukajya gukorera ibyaha hanze y'igihugu Imana irakureba nuva mu Rwanda ukajya gukorera ibyaha hanze y'umugabane Imana irakureba niwe cinjirana mu nzu yawe ukajya gukoreramo ibyaha Imana irakureba ahubwo nje kugutangariza ngo irinde kugira kuko igihe kirasohoye kugira ngo abantu bakorera data mukuri no mu mwuka bimenyekane ko aribo bakorera Imana itugirire neza ngo nje guheha Imana tugirire neza muri iyi minsi umuntu arakora icyaha akaryoherwa n'ibyaha akavuba ati ibyaha umubiri ukwishimira umubyibuho hari icyo bibiliya bivuzeho umubiri iyo bibiliya ivuga ibyo bintu ntabwo dutunze agatoki ababyibushye nanjye ndabyibushye ariko reka mbabwire ngo umubiri bibiliya ivuga ni igihe uba wicaye ukumva ufite umudendezo ukumva ufite amafaranga ntacyakukoraho ukumva ufite ubutunzi ntacyakukoraho Na hari agakuru kamwe nasomye k'umuntu k'umukobwa ngo yari yarize rwose pe ngo igihe kimwe ararwara ajya mu bitaro ngo ari mu bitaro rero haza umubwiriza butumwa kumubwiriza amuca amazi amwereka ko ntacyo bimubwiye ariko igihe kimwe umubwiriza butumwa arigendera ntiyacika intege nawe nubwiriza umuntu rimwe ukabona yanze kumva uzasubireyo bwa kabiri asubiye yasanga yagiye muri koma ndetse kujya muri koma kwa kumuviramo gupfa apfatizaye Yesu n'umwami n'umukiza ariko we apfa kandi atageze kuri za ntego yari yaribwiye yarazi ngo azaba umuntu ukomeye yarazi ngo aziga amashuri yarangize yarazi ngo azaryoherwa n'ubuzima bya binda bisi bita kwenjoyinga ariko ukuboko kw'Imana iyo kwagarukiye ku muntu ibyo wibwira bihinduka imfabusa Yerobowamu yaragiye yaratuza yibwira yuko ubutunzi yigwirije ubwami yirunzeho abahungu be bamukikije ibyo byose azakomeza kubikangisha Imana ariko umunsi w'Imana ituma umuhanuzi iramubwira ngo nutagaruka ku murongo ubwami bwawe nje kubuheha amen nje kubukuraho nje kubugukiza Imana itugirire neza unda kubwira abantu abanyabwenge bazikara abantu bisi bazikara abanyabwenge reka nta muntu ufite ubwenge nk'ubw'Imana nugeragezwa imyaka myinshi nuca mu butayu imyaka myinshi uzabaho neza imyaka myinshi haleluya Imana nimba yarakubwiye ngo uzarya ntabwo uzahindukira imyaka 90 ugifite amenyo mu kanwa kugira ngo urye haleluya Imana ishimwe Murakoze abakurikiye TV ndabakunda cyane tujye gusenga sengesho upfukame wizeye nkunda kukubwira iyo ngiye gusoza ndakubwira ntago ari imbaraga zacu zikora ahubwo ni imbaraga ziyadutumye zikora imbaraga z'Imana na ubwawe wakwinjira mu bare w'abahiriwe urahirwa nimba wumvishije ijambo ukarishyira mu bikorwa urahirwa nimba wumvishije imbuzi y'Imana ugagarukiraho ukagarukiraho wari ugeze iki gihe tugezemo si icyo kugwa ahubwo ni icyo kwambara imbaraga kuko ahantu dutuye Herode yahiciye abantu benshi Herode amaze kwica umubare munini w'abantu benshi ariko nanone iyo Satani yica abantu adukangisha imirambo ariko ntatwereka birutse bakamusiga twarirutse twasize Satani nawe nshuti iruka nkusiga Satani hungu udapfa iki ni igihe cyo kwizera Imana itugirire neza amen murakoze ndabakunda bakurikiye TV
ndabakunda bari mu bihugu byo hanze ndabakunda bari mu Rwanda mbatangarije ritangazo ko Yesu nago yakwibagiwe ahubwo agutegeye amaboko urufatira rw'Uwiteka buracyari Yesu ari gukora ibarura n'icyo tangazo mfite arimo kumbwira ngo mu ntora zongera toranya abandi arimo kumbwira ngo kinigiye cyo kwiyususa nayo kubera ko Yesu araje. Alleluia. Amen. Kanda hazanyura ntago tuhaze. Imana tugirire neza rero. Tugiye gusenga nawe uri hose wizere. Imana itugirire neza. Imana igumugisha kandi. Imana mu izina rya Yesu Kristo. Izina rikomeye. Witwa ndiho niryo zina ryawe. Kandi wahozeho. Yego. Utubwiye mu ijambo ryawe. Utubwira ko abiyo bagiza nabo bazi. Kandi ngushije ari igihe cyo gukora kwawe. Nguje gukora kugira ngo umareho kwibuka kw'ibyaha by'abantu. Nibyo bibwira. Ariko nanone uratubwira utugira inama zo kwibwira ibintu byiza. Zo kwigira umugambi mwiza nka bene Kora. Yo kugira ngo tukugire. Giremo imbaraga yo kugira ngo tugushikamisheho umutima yo kugira ngo mu mitima yacu habe inzira z'igisiyoni isiyoni niho tuzatabarirwa twebwe abizeye twizeye yuko inahatari wacu twizeye ko tuzagera mu bwami bwawe tukaruhuka Imana ishimwe urakoze kukuduhaye ihumure urakoze kukuduhumurije. Senge abantu bose bakurikiye umurongo, senge abantu bose bakurikiye icano kugira ngo abantu bakwizeye ubahereza gakiza, kugira ngo abantu babuze ibyiringiro ubahe ibyiringiro, kugira ngo abantu bari bacitse intege ubagarure mu nzira zawe. Turagushimiye kuri Imana, turagushimiye kubikoze, turagushimiye kuri Imana yabarembye ugiye kubahembura, turagushimiye kuri Imana yabuze urubyaro ugiye kubahereza urubyaro, turagushimiye kuri Imana y'abakene ugiye kubakenura, turagushimiye kuri Imana yabataye inzira y'agakiza ugiye kubashyira mu nzira, turagushimiye kuri Imana yabataye ibyiringiro bagiye kugira ibyiringiro. Urakoze, gusenga ni ukwacu, gukora ni ukwawe. Tubyambaje twizeye izina ryera rya Yesu. Amena. Imana ibahe umugisha. Tuzasubira buri wa gatandatu tuzajya dukurikirana iki cyigisho. Ndi kumwe, tumuri kumwe na Betty. Imana ibagirire neza, ndabakunda.